Iri nko kundya mu gifu, nagaruka ukubeshya. Noneho urumva iyo wabendinze, man, umugongo usa nk'uwagiyemo nyine, wahinyemo akantu kuriya nyine abantu babendinga, umugongo ugasa nk'uwagiyemo, man, bikigera kure ku buryo mpita nzamuka nyine, nkazamura akagongo gutya. Ko ntabwo nabishobora gukomeza kunama gutyo. Noneho na dick afite. Twakoze, urumva nagezeyo nka saa 11, twakoze round enye, akaminga, nkaminga, squirtinga. Mana yanjye, mbega umujama cyakoze urenze, man! Nabonaga Yesu we, ntabwo dick ye igikwa. Narumiwe, man, ntibishoboka. Dukoze nyine, ndahagera ahita ngo ngukorere massage, ndavuga waba umfashije nyine. Sinzi niba ayo mavuta narayakweretse, hari utuvuta mfite nyine dushyira muri pussy off, nkawe uri virgin, umuntu ashobora kutugushyiraho nyine ugahita woroha cyane ku buryo bihita byijyana. Noneho sasa arambwiye ngo ufite amavuta, ndayagendera mu kabaga, ndavuga iyi, ahita yatswaho, nkorera massage. Noneho mbega umuhungu wicitse, akajya akora massage muri pussy nyine wisuwe. Mbega ubu ndagenda mba wet, nkareba yambaye ubusa, mbona umusaje arimo arisiga yambaye ubusa. Ubwo ndangije aragira nyine ahita ampindukiza, niba nari ndyamye nubitse inda, ahita ampindukiza ndeba hejuru. Sasa nkora massage, mana, nkajya numva ndavuga ngo please kwakora rero, ndavuga ngo reka dufuckinge. Arabanza arandika, aramanuka, arankisinga, amanura umujama nasty, nasty ku muco. Turakisinga, aramanuka, asakenga utuboobs, agira aho arandinkinga. Man, yampaye head nk'isaha yose, ndatitira. Ni ubwa mbere umuntu yarampaye head nkatitira, man. Mva ndicinga orgasm, arongera. Mana we, Yesu, mbega ni ukundi kuba nshaka gusubirayo. Noneho ubwo dukoze round one nyine, turakoze, igeraho irarangira, uri kumva. Noneho ampa igipira cyiwe, ndacyambara. Noneho nyambaye nsa nk'umuryamye hejuru nyine, biri aho ngaho bisanzwe, man, naniryamye nsa nk'umuryamye hejuru nyine, biri aho ngaho bisanzwe, man, naniryamiye, uri kumva. Ubwo ariko umuhungu mwiza shaho uri mu modoka ni imbere yanjye. Ubwo arangije ndagira muryama hejuru nyine ukundi, ndamukisinga, ahita ampindukiza anjya hejuru, arankisinga, mana, ahita afata aya mavuta ayamenaho, ajya kuntera finger. Urumva ko, mana, ayo mavuta atuma uba woroha byatari ku buryo ikintu cyose kirijyana. Ashyiramo fingers ebyiri, numva ashyizemo eshatu, ndavuga bite ko numva uri gushyiramo fingers nyinshi? Arangije ndambwira ngo ubwo ukabona ari kwivugishwa ibyongereza, kwivugishwa ibyongereza, ashyiramo three fingers, man. Noneho ndaje nkajya mureba mu maso, nkabona ari sérieux, man. Ahita ashyiramo finger enye, noneho numva umwuka urabuze, si ukubeshya, numva umwuka urabuze. Arangije turakomeza, arakomeza, arabikora. Noneho njya kumva numva uko yashyizemo fingers enye, ahita azikuramo, ahita ashyiramo ebyiri muri ass, man. Ibaze mu kabuno, bro! Ndetse ubwo mbaye ipede, ashyiramo man, ashyira mu kabuno, ahita ampindukiza agiye kunkoresha anal sex, man. Ndavuga ah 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 ah, aje ambwira ngo please, ndavuga oh please ibiki? Ubuze ukuntu anal sex ibabaza, narayikoze, ngenda yizi. Bavuga ngo nta kintu kibabaza nka biriya bistuff mwe mbabona, nta n'ikintu murimo, man. Ndavuga aje ambwira please, ndavuga na ndabyanga rwose. Ahita afata aranterura. Okay man, ntabwo abyibushye, ariko nyine ni akajeye ukuntu kari, ari ni muremure, ashobora kuba gusumba, afite nyine nyine afite body nyine tu, ariko bitari nk'ibya ba Gibson n'ibiki, afite body nyine iri aho ngaho bitarenze cyane. Ahita anterura, ankoresha ka kanoze ka position anteruye, mana. Noneho mbega umujama ufite dick! Njye ntabwo nabona n'ukuntu mbikubwira. Ahagaze kuvuga gutyo ngo intoki enye, ngo ibiki, ngo respect. Noneho ko.